gupfukama ndamusengera niyemera gupfukama natabyemera ndagenda wowe si ego ntago bishoboka ntago wemera imana nge sibintu bishoboka ntago wemera imana pfukame kubera umuntu nzafukamira imana nze ko nakumva ntago nange nagusengera uhagaze ubwo turabireka ubuki ntago namusengera uhagaze ntago nafukaze imana ntago iri mu byu bishoboka arapfukama musengera ace bugufi ubusobe umuntu ace bugufi uwo mwuka w'ubutinganyi twavuze byibuze ushobora kugera ku ihere bugufi akegera imana wa wasenze kuri umuntu bwa mbere baje gusenga duhagaze n'ibishoboka kuberi ntago mu rusengero se basenga abantu babahagaze ukama ngusengere ntawa cyano se nagiye nsenya ntago bigeze bambira ngo mfukame ukama ngusengere ntago nago mfukame cyane umuntu uyu urabupfukame imana kareka da senge n'ibindi inuze byose byagenda kimwe kuri ari ha umuntu okay sawa bikore ku byumva singusengere nsumba rero mpagaze hejo mfukama ngusengere Gende umukozi imana afite amavuta y'Imana hawe ntago nemererwa gusengera n'umuntu ahagaza njye amagaze hehe aha na pastor yansegera amagaze ntago biwo pastor wawe rero simbizi si wapfukamye ukagusengera ariko byasenze bikagira nzira n'uso ni uri bupfukamye karupfukamira imana umutima ube wumva kupfukamira imana pfukamira imana ngo sengera wasenze bitu mwanzuro ko mvure bupfukame nka gusengera ko ni inyungu zawe umbyi ntago byihorera udapfukamye bireke ndahomba umutima n'imanzi ko navuye mu rugo nasenze ibindi byaje kutsenya n'ibiki bira mureba kandi yaragiye kuguhindura ubuzima eh agiye kunyubakira etaje se mu gihe cy'Kigali imana irayubaka utuma ubu umuntu w'umugabo nyi icyo kintu cyareye kusha n'etaje umva nasi ni cyangwa byihoreje ndabizi ko mwese muri abantu babagabo mwavutse nawe ari maravu ukamukomeretsa ndu umugabo ariko naki n'igitsina ni ikigabo kuko impamvu nari kuburana yo Jean Mafutiye nuko abizi kise birakureba mu mugabo ye ntabwo nzakwita umugore aho tuzahurira hose mu gukora icyaha imana izirurunuka urimo gukora icyaha kitaba kuri wowe wenyine kitaba umuvumo kuri wowe wenyine ahubwo cyaba n'umuvumo ku gihugu cyose ko utarasambana ariko iki ni kibi ntabyo ndakora we ntarasambana uracyari manze se cyane dore bibirangije nayigeze ngo umukoze dari niyo oya ngiye bibiliya isi bible itereke hasi irenge irengera iki se ndenga bibiliya ndenga ijambo ry'imana mba ukiri imanzi nge ndenga bibiliya yabikora nimba utarabikora nereke byase dere bibirangi niyo teme ya mbere oya niyo teme niyo teme ya mbere nanye ndabajije nge kwaza ibintu bibiri icya mbere nereka hasi ya bibiliya yange nte nirenga nte oya jabaho ijambo ry'imana wena kubwiye ngo nturasamba nturasamba ntabyo nzakora uracyari imanzi bibiliya kuki ndenga bibiliya nimba ukiri imanzi dere bibirangi niyo teme ya mbere ngire nte Deta nemera ko ngira nenyine deta nemera mfukame nyo yanyikoresha iki urareta wemera uretse cyashaka kugonesha bibiliya wumve mupagane urimo mu bigendana ngo ngo biranyikoresha iki umutima ah biranyikoresha iki uyirambika singu yenge nayo narenga niyo nabanzi ko arirenge nimba utarabikora aho kugira ngo aho kugira ndenge bibiliya ndemera nitwe nimba niba umugisha cyo nabanzaga ni yo temwe ya mbere icya mbere nta musambanye sindi we icya kabiri sinza urabukora icya gatatu sinde nze bibiri ariko se wabyihora wagicocaka uko utazi bibera mu byuma urasambanya kintu na kimwe wanzanira niyo wanzanira inde wapfuye ukabutereka hariya nta bijya narenga uri kwirenga bitwaye iki ntabwo ijambo ry'Imana risunda isuzugura muri uru rwego rwo kureka kandi asengere nde usengere wowe yasenze kugiti kiwe ubuki yasenze kugiti kiwe sira bibiliya yizana ibuse Nasere kugita ikiwe kuko nyine ntabwo bindi. Roba senga dusoze unasengera. Ngiye gusengera abadukurikiye singiye gusengera igatapa. Ntabwo uyu rero kukibonye ko binaniranye kaza komemberaho ngo nge nange simbikora. Adapfukame. Nange simfukame. Nagapfukama nange sinsengera. Nange simfukama. Urabizi kandi abantu bose dukorana. Oya wowe ntusengera umuntu udapfukama. Si bishoboka. Nawe ntupfukama. Nago mpfukama. Yego. Nuri se wapfukame. Kubera iki? Habe mwe impamvu. Kandi ubwo byo ntubimbaze impamvu. Kuko nukubaha Imana ugaca bugufi. Ko nubundi musenge basenga base bahagaze. Gupfuka amatubyihore. Ngaho se dore ukuntu yiga abameze ariko. Pastor ubwo twatangira rero. Data nyiringabimana, Imana ikomeye, Imana ivuga bikaba kandi wategeka bigakomera. Uwiteka Imana nyiringabo, uwiteka Imana rubasha, uwiteka Imana ivuguruza imigambi y'incakura, uwiteka Imana ivuga yego ntihagire uvuga oya. Mburijemo imigambi mibi y'abadayimoni iri kuzenguruka kuri iyi ntama yawe. Imbaraga z'abadayimoni zose nzitesheje agaciro. Mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga n'ububasha.
reka unyemerere uburizemo iyi myuka reka unyemerere utesha gaciro izimbaraga mu izina rya Yesu Kristo umuriro wawe umutwike kandi umukongore faya mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga n'ububasha munesheje agaciro uyu mwuka mubi wa daimoni uzenguruka mu buzima bwe ugendagenda mu bye ukorera mu bye byose kugira ngo mutumuka daimoni tumuka vamo gende vamuhunge reka iyi ntama yawe nyiringabo imana uyihe umugisha reka umwereke nyiringabo imana kandi umuhumura amaso arebe ko inzira ari matariyo mu izina rya Yesu Kristo lelevo kito before dotai enessence des urakoze kugiye kubikora urakoze kugiye kumubohora mu izina rya Yesu Kristo amen akomeza gukiranukira imana nje imana ivuganye nanjye itiki rero kono wahaguruka imana ikubwiye gute wishimye ntago ni ngiye gukushikwishima imana ngivuganye nawe uhotse ukaba muvandu ukaba umuntu muzima nibwo nakwishima rwose ndabikubwira imana ivuganye nanjye irambwire ngo nkubwire ngo yegere kuko nabona ngo mwuka w'urupfu ku buzima bwawe yes reka no ngiye basuze cyane abakunzi mwese bafavuga TV nize kombeze fresh aho muri iryo no kwisi cyane cyane abantu bakoze subscribe abantu bakoze subscribe muri abantu babagabo abantu mutarayikora muturimo ideni ry'igihe kirekire maze tuve mu ideni kuko murabizi no muri make naho munaragerageza kwishyura je nitwa Junior umusanzwe tujye imigozi muhambira kindi kuko kumushusi muhe zagaca maze kubimenyera ibyo ngibyo shimiye cyane abantu banje nabantu batari abanje namwe ndabashimiye sibyo mumeze mute rero aha ndi kuri 5 guys tv umuryango mugari wa 5 guys tv ariko navuze ko kugira ngo twuzure turacyari batanu kugira ngo twuzure batandatu bagomba kuza ndi muntu ni wowe rero ukoze subscribe ubu none habyaba bikunze twakiriye kuri kamera zacu uwo bita Ige ndetse ndebera biriya bintu ndetse nuwo bita Pastor Robert nyuma y'iminsi myinshi umupasteri w'umwana ubasigaye avuga ngo ntagakiri umwana ngo yarakuze mu by'umwuka impamvu tubakiriye bano bantu ni ukugira ngo tuganire kuri iki kintu kijyanye n'ubutinganye ubutinganyi abantu bitwaza ngo mu Rwanda ngo nta kintu barabivuga ariko nibabitangira shaho ni inkoni urumva hanyuma tugiye kureba rero twifashije wenda iyi bibiliya uyu mugabo yaje afite turebe se ubundi ibi bintu hambere byari bimeze bite twumva ko Sodoma na Gomora byatewe nibijyanye n'ubutinganyi reka twumve ikintu bimeze tubanza gusuza kwanza tere kuri pasteri tere kuri nde kuri nje banze muraho mura uretse amavu red is fast uzi ko ari byo we duhere ku mugore umu red ni uyu uyu ni we mukobwa dufite hano muraho neza muraho neza amakuru ni meza oya uretse duhereye ku mukobwa niwe dufite hano ngo bita Ige ndetse uretse wumve ija ukuntu avuga Ige umeze sawa ya meze neza meze neza yego harya bunda amazina nyanyayo na ya abo nda kuyavuga cyane ni Ige nyine Ige amazina nyanyayo ya wasanga yitwa Kizima uzabaze Okay, dite dusuza na Pastor Robert Topi for the try innocence. Mana dore mpagaze hano hantu. Mpagaze nta kindi kintu ngamije. Mpagaze hano nta bindi bintu nje kuvuga. Mpagaze hano nje kuvuga izina ryawe. Mpagaze hano nje kuvuga imirimo n'ibitangaza ukora. Nubwo bona nyiringabo imana mpagararanye n'abakobanyi ariko mbabari ruhagararane nanjye ukorere muri nje uteshe imbaraga z'abadayimoni agaciro ureka ibivugirwa hano byose bari ibihesha izina ryawe cyubahiro fire cecekesha iminwa yose ibitavuga imana cecekesha amatwi yose yitavuga imana Ayi de desevomando topifo enessence mando yasika muri kano kanya nyiringabo imana icyatubayera nk'ikizira cyose ku buzima bwacu nyitesheje agaciro fire mu izina rya Yesu amen shaka robati koze we imana uvuga ubutumwa bw'Imana bwa Yesu Kristo abanzi baranzi umva nta muntu hano kuri 5 guys utanzikire ku mushyashya aho bitumaze kugira turashima imana murakoze cyane
twakire cyakarobate ndetse na ige tujye kuganira ibyishimo bye bitandukanye ariko ige kwa ari gusenga nabona gureba ikintu ntazi wagira ngo ntago byagushibije gusenga se ni ibintu bisanzwe ntago ari ibintu byatari ige senga nawe se kubeje yese ndi murusha n'umwe yabishobora oya yabishobora bitewe se ko nabishobora ntago bishoboka bitewe n'iki murimo n'icyemera kuvuga imana ntibishoboka fire utagwa icaruta murugo twike fire abazimu bashye nzaguhiriye musebo mbere yuko nza hano guhagarara hano nabanje guhamagara imana byo biramureba muri pastere nabanje guhamagara imana nabanje guhamagara imana nabanje guhamagara imana imana yampamagaye imana yavuganye nanje imana izira ubutinganyi n'igisanacyo uyu ni umukobwa niko avuga oya fire imana yamuremye muhindura umuhungu ahubwo arangije yihitiramo ibindi ashaka yigira undi muntu yihitiramo iyindi nzira kandi nyamara imana ijya kurema umugore ndetse n'umugabo ntabwo yari yewe ko umugabo azabaho nta nubwo yari yewe ko umugore azabaho ntabwo umwembe ugomba guhinduka itunda cyangwa ngo itunda rihinduke ipapayi ntibishoboka uko waremwe uko wavutse byakira ugumo ibitaguhagije byakire ariko uyavuga ko nawe yavutse yumva yikenereye abagabo ibyo ngibyo ni umwuka w'abadayimoni ugomba kumuvamo akawusiga hano hantu agasiga yakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza we akamenya ko Yesu Kristo azira imyuka y'ubutinganyi n'igisanacyo Sodoma na Gomora hajya kurimburwa hakaba biriya biza byahabaye amagana y'abantu akatesekera umujinya w'Imana ukamanukira muri bari abantu n'imbaraga zi fire muri rugo twike wa muzimu we uri muri igi ntagari we nisi umuzima ahubwo umuzimu n'ukurimo ugukoresha ibyo bibi fire aryamana n'abagabo bagenzi izina rya Yesu Kristo topifodotai hari abantu benshi nagiye nsengera mbere y'uko ngaruka kuri iryo jambo rya Sodoma ndetse na Gomora iryo jambo nasomye cyangwa se uwo muntu nasengeye mbere y'uko njya kuri iryo jambo ndabanza njye kuri uwo muntu nasengeye yari afite umwuka umeze gutya ariko we yari umukobwa babita abaresibiyene yakundaga abakobwa bagenzi be akaryama n'abakobwa bagenzi be ariko nkimara kubibona hari nari nagiye kubwiriza ndabibona ndamufata ndamuganiriza uyu nguyu ntabwo akeneye ko mumuhakato ntanubwo akeneye ko mumwanga ngo mumushyire kure ahubwo akeneye ko mumwegera mukamwereka ko yayobye kuko na reka ngusobanurire ko atemera ko yayobye nabanza byemere wenda nayo byende uyu munsi urava hano usengewe Yesu Kristo Junior Yesu Kristo niwe wemeza umuntu icyaha ntabwo ari twe twemeza umuntu icyaha njewe Pastor Robert cyangwa umukozi Imana Robert ntabwo nemeza iga icyaha ntabwo nshinzwe no kwemeza iga cyangwa mwemeze ko ari umunyabyaha ubwiye iyo umuntu agiye gukizwa umutima uramukomanga umutima ukamubuza amahoro ukamwemeza ibyaha akora ukamwemeza ko ari mu nzira mbi umutima ukabanza ukamucira urubanza ubwe yica yitekerejeho agasubiza amaso inyuma akareba aho Imana yamukuye niba ushobora kuba uri umuntu w'umugabo njye sindi bukwita umugore ubimbabarire uri umuntu wambabarira ntunyobye ndi umugore abazimu bashye faya ntunyegereza abazimu gumana n'ibyurimo dushyiremo kubahana nakubashye nawe nyubahe n'amavuta yanjye andimo njyewe nje kukubwiriza banumiwe buri urava hano ngo usigaye wumva ukeneye guhura n'abagore apana abagabo nabo si ngombwa zahure n'umugore bazabana njyabasengere yayobye Fire. Ndetse na Pawulo yahoze ari nde? Yahoze ari Sawuli. Arwanya ubwoko bw'Imana. Ibyo birakureba nge ntago bindeba mana. Abazimu bashye. Sibyo. Nawe si wowe. Ariko ukeneye izo mbaraga z'Imana zimana. Ntako hari umuntu ubaho kuri isi nta Mana idakunda. Kandi we wumva warahinduye iby'Imana yashyizeho. Ubizi ute? Umwuka w'ubutinganyi ni umwuka mubi. Ni umwuka mubi wa Satani yagambiriye kuza narabihanuye kuva kera. Nusa gusubiramo neza mu bahanuzi nagiye manura mvuga yuko ubutinganyi bugiye kwemerwa ku mugaragaro mu gihugu cy'u Rwanda ufite ibimenyetso sibyo reka nanjye mwibarize sibyo kubera iki bafashe iriya drapo ry'abatinganyi bakarizamura ibyo ntabwo ari njye wabibaza
uko njyewe nazamuye ibendera rya Yesu Kristo nzamuri ibendera ry'ijuru no kuvuga ngo twubahane abanyamarere uvuga ibyo ushaka njye kuri kibe no sibyo ndi kuganisha kubwiriza hano harakora imbaraga z'Imana ari kubwo ngo naga ari imbaraga z'umubiri zo guhuza zo guhutazanya turaza gukoresha imbaraga fire bazimo bashye ubwo fire umuriro kuva hano asigaye akeneye umugore murugukongore kanimero bazimo bashye mwizina rya Yesu Kristo fire cyari muto waba usa nkaho fire nanye ndacyari bebe sheri njewe umva njewe nashingiranye n'amaraso ya Yesu Kristo nzashakana n'umugore tubane tubyarane uyu ni umugore mbabarira winyobya dushakane tubyarane urumva umugore ushima Imana umugore mwiza nahawe isezerano ry'umugore sinahawe isezerano ry'abagabo yego se mama navutse ndi umugabo wuzuye nawe uvuka uri umugabo wuzuye ahubwo wihindura nyuma nihinduye neza nihinduye nyuma uko yari ihinduye nimba ko ravutse meze oya gabanya se kuvuka meze gabanya ige ubu wabyara wowe kubera iki Imana yateganyije ishyiranye ababyeyi mu mugore ihereza umugabo ko bazajya bakora byemewe n'amategeko n'urusengero rwabihaye umugisha umugore agatwita akabyara yego turimo kumvikana aba rero bavuga ko uyu yagutera inda uwuhe se we atera inda cyangwa we ngo ukayimutera oya agomba gutera inda umugore baryamanye uryamana n'umugabo mugenzi wawe ubwo ko ari umuvumo witeza uzapfana mu ruho uwe mu ruho uzapfana mu ruho w'ibya wowe se hari we nta bya ukora njyewe nago ndi ntungane ariko singeze ntungane rero so please kubane uri umugore neza neza do reba n'ukuntu yizunguza oya njye numiwe njenza narinzi ngo ni ibintu bisanzwe kwa kuni gara n'abaya kana bande ako nago narinzi ko ngiye guhurira na n'uyu mwuka mubi uwe mwuka mubi mbwira mwuka mubi rukumbona le levo ka ugiye gushamiriza se noneho uyu mwuka ngukandagiriye aha hantu akumiro si tu rero bari kwitiranya reka mbikubwire junior aba bantu bari kwitiranya ibintu bibiri sibyo ntabwo nkibona ko iga ikibazo afite iga ikibazo namaze kubona afite ikibazo cya wa mu pasteli ushaka kubana n'abapfakazi mwese muzagira umuvumo mwe kubera iki se biciye mu yihenzira mu pasteli uzaba umupfakazi oya buretse tugendane neza niba aka kanya urimo kuza unyumvisha unyobya umbwira ngo wowe ige ushakana na ngo uryamana n'abagabo bagenzi bawe Imana yaravuze ngo umugore n'umugabo ukakanya ukaba urimo kubona ukumva utewe ishema no guhagarara imbere y'imbaga y'aba wambaye ijipo none ntayambara wambaye ijipo none ntayambara wambaye ijipo abazimu bashye njewe mberwa no kwambara ipantaro nkagenda mu nzira abantu bakamenya ko ndi umugabo inzamuri isukaje nkagenda mu nzira mfite ishema ryo kwitwa umugabo kuko ndi umugabo nariko narimwe n'umukobwa akajya mu nzira yambaye ikanzu cyangwa ijipo akumva ni umugore bakabimwubahira ko ari umukobwa afite n'icyo ishema isigaye iriho ryo kwambara amajipo ari kuri umugabo se yego nimwe mutezi imivumo iye mivumo ahubwo mwebwe ni mwebwe ahubwo mwebwe mwebwe ba pasteli ntazi iyo muva niyo muturuka are hey muje gusengera ahubwo se wanje ukabanzuka wewe uri intungane ntabwo ushobora kubona ntabwo wamara iminsi ingahe na e ariko murayenda mukatubeshya ngo jyewe pasiteri ngo nje kugusengera ngo mana we ngo mana inyagature uri inyagatuye so kabure bo bavuga ko ngari uburenganzira kabure inyorogotoye jyewe ntabwo bikora faya abazimu bashye satani ukwinyorogotoranyirizamo gutyo uko uri kwinyorogotora si wowe ni umuzimu winyorogotora muri wowe uko winyorogotora nuko satani ari buriya rero urumva waratsinze wabonye urumva ubu rwose waratsinze wabaye umuntu w'umugabo ubu rwose nako nta mugabo ukurimo urumva warabaye umuntu ewe wari umugore yego mada we ni umudamu abadamu nkawe imana ibatsinde oya faya kubera iki dore ubu ngubu ngo ya aho kugira ngo abone umukobwa yabona wowe pasteli ukomeze ati ubukana ni keza ubu wankunze ntabwo ngiye ngo ndabahungu b'inzobe rahira mukuru uko abahungu b'inzobe barirye
kandi bubona babifite n'imicutamenya shono kumara n'iki mwira tarakara bavuga ngo nde kugendera ku nzobe yange Jesus we ibi bintu nibi okay yafashe indi ne none rero Robert ndi kwibaza ngo bino bintu bishobora guhinduka ibi ngibi byashiramo uyu nguyu ntakore cyane aragera imana itamukura yego aha nari imyaka ingahe ngira ngo bwe ntabwo nyizi so imana sirebe ibi by'imyaka ntabwo imana irebe imyaka imana irakora imana ishukuri kuzimu igashyira kuzimu igashyira ubuntu aka kanya wowe urubuzima bwe ntabwo buboho uraboshye mbega Junior ko ntaboshye gute se disanzuye nta uboshye mu buryo bw'umwuka mubi uboshye mu buryo bw'abadayimoni uboshye mu buryo bw'imyuka butazi uruvange rwa Imana barushye uraho ngo bari gutera imyaka ngo buri munsi buri munsi buri munsi buri munsi Imana arayivugishije eh ayigirimo yararushye yararushye n'ukuri kw'Imana ngaho nyumvira ngo ni za pasteur pasteur yuhese mwiyenzira saho ahubwo wowe nimbuze n'ubwenge bivemo ugiye mu bindi ushaka ikindi kintu wakora kugira ngo Nesho bundi ubwe isi yo hanze urabona hari anaho guhungira hari ishaka abagenge kubera iki isirimo yige nyigemo ashaka yo kugiye yirwa atwara bibiliya buri munsi buri munsi ayirwa y'amaturo y'abantu baza gusingira mu rwo rusengero ariko no abari umukozi w'Imana niyakore Juni isirimo yige nta bibiliya n'abandi ibibera mu binuze mu muzo nsengero zabo nibyo byinshi uranyuze kugira ngo mwirango nguje gusengera gye yabuze ku nsengero nta nibyo byamfata cyewe Allah kibar ndavandire kankubwirize uko nabonye ushobora kufita umwuka w'abadayimoni nawe utazi kugendaho mubwirize rero nyine bive mu nzira umuntu yongere kandi uwo mwuka wakuvamo ukaba umuntu w'umugabo gashima Imana akite gushima Imana n'ibiki hari umunsi umuntu adashima Imana uko abyutse buri munsi ntabwo umuntu adashima Imana na munsi nge ntabwo nshobora kuryama nasenze sinshobora kubyuka nasenze so ari kuryama n'abagabo bagenzi bawe se n'ibiki si umubiri ariko sibyo none ni uburenganzira bw'umuntu we oya kubera muri gukora ibintu ku Imana itabigenda nagiye ibintu nabyo ni umwuka mu we utajiju mainene utajiju utajiju mu pastele pese wa wapi nje umva nge ntabwo umva se banze wose nuje rebe nuje mamagara jima magara abantu bazima tuvuga ibintu bizima oya ni muzima urabona mfite urwaye mu mutwe bigerayo urabona mfite indera vuba nje ibi ni ibintu bibi ni ibintu wowe ari kugomba no gusengera umuntu oya niba uyu muntu afite amajini ayahe majini eh faya ayahe majini dorukas ubwo musengere rero musengere reka nkubwize ukuri sibyo ngiyewe reka nkwereke mpamagarwa nago nahamagariwe kuza guhagarana n'abakobanye umuntu ngiyemagara n'umuntu ushaka gukizwa akambwira ngo nshaka gukizwa nshaka kwegera Imana ariko iki aka kanya ngiyewe uri kuza kumagarara imbere ukambwira ubusa kubwira ubusa se bo habwo kubwira abantu babagabo uri kumbwira bagenzi bawe na uri umugabo mugenzi wabo ahubwo yewe nimba utanabizi uratega ngo usengere inde cyangwa ni nkwihorera ukomeze uvuga ubusa hano habwo se sindi kuvuga ubusa kuko nge ndi kuvuga imara sindi kuvuga ubusa ndi kuvuga nzagororerwa uravuge imana yawe imana iyi ugorora mwatureho uwo mugisha ibintu bije kumuruka yabanze kawiha aratuza musengere ngo afite amavuta amavuta yahe mpita amavuta y'Imana nahawe n'Imana ntukayamenye wowe ni ninuza ni giriserine tange ni gikoto ibi bintu rero Imana igi bitengeramo umuvumo ibi ngibi ibi bitwa tuyireba ifite reba hano ibi ibubona Imana igi bitangiramo umuvumo umuntu akagenda karuha urumva nago narushye uko narushye nako tacibaza amaso kireba yo nago mvuga amaso kwireba nturi mu bipe mu bigaragara amaso ndavuga uri mu mutima wawe ari umukobwa mwiza mane eh no umukobwa mwiza yige rwose bona n'igihagara rurebye neza ameze neza reka nkubwize ukuri cyabura ni mu gatuza bona hahari yaba umuntu w'umugabo mwiza rwose ugashyira se bisaba iki bisaba kuba ufite igituza kigaragara ko wakonse umwana bene wanyu bari hese na menebere zibaho bene wanyu bari satuva ka uri yo menebere ni bari menebere none nazo ne bene wabo basangiye mu gatubasengere to batureho abahese nimba ndi mukinga bose nibaje bagenda bona giye mbona harabukibona abahe bose bari abantu mu ruho biteje aka kanya bari kubona ko ibintu bari barimo ari ubugorye okay pastor Robert imana buretse nsoze nuka njye nca mu ijambo njyewe ndi kuvuga imana hano
ndataha mu nzira umuntu nambona avuga ati pastor but numva bineye ni shema na ukantu ko yongeye kuvuga uyu se uretse ninje nda mu nzira uyu junior abaza bati ni umunyamakuru turamwuza duhe inkuru uyu cameraman naje nda mu nzira bati ni cameraman wa 5 guys turamuze we nugenda mu nzira bazakwita iki ige umutinganya no bavuga ige umutinganya oh yeah umutinganya oh yeah yego nicyo ehe no no binitse mugaha ndeka nkubareza akazo kamwe mu byango ngabye handitsemo ndi tubwiza kuri none dusoze amazina yo ntago amazina kugira ngo handitsemo ige ntago ashaka kuvuga irindi ko nirigapa y'ikinyarwanda amazina y'amagabo y'amanyarwanda nese ntara nitwa nyirinkwayo none se nyirinkwayo hari nyirinkwayo umugoruzi hanyirinkwayo umugoruzi none se ko hari abantu bitwa babijura abahungu witwa ige nyirinkwayo ayo na amazina yawe yabagabo nta kayite siririmo ko nta mpamvu ndi kukubwira gutyo ntaba ntawo abantu benshi babahungu ubuhagara mu bantu nza abantu benshi bafite amazina y'abakobwa kandi ari abahungu we riri hese we riri ariko se bino bintu nta mwanzuro byagira iki kiganiro turimo dukora se igarige n'iby'abagabo hari n'abakobwa baryita cyangwa uko ari haro ninganye nawe muri secondaire bitoga igari umukobwa none se uri umukobwa none se nimba ari uko navutse imizi mbizire ngo ngo iki ariko ye mvamo ariko kibuga numva niyumvamo so kumva uri kumwe n'umuntu w'umugabo mugenzi wawe bitwaye iki ariko pastor ushaka kumenya nkaciye amabere reka tujye reka abantu mudukurikiye ntimunyumve nabi reka tujye ku kintu ku gitsina ufite igitsina bwoko ki ntago mbizi arega biteye isoni kubivuga ko ari umugabo akaba yita umugore ariko ufite igitsina cy'ikigabo ahari ntago mbizi sinyanireye mu bantu bose twakoranye nigize nkubwira ko nkoranye n'umuntu akamenera amavuta amavuta aramenetse aramenetse arayamene ko ntayoboraze dusenge tugende nubundi ndumva bianshumuje agora nshumuje umunsi nabyutse neza numva nishimye akugiye gutuma nsigara ndakaye oya mwuka wa satana kuvamo we muntu muzima ntabwo tukwanga turagukunda ariko nawe gerageza ube umuntu muzima ibyo birakureba igihugu cy'u Rwanda cyavuye ahantu kidakeneye ko gitezwe ibyago sengera yige umuramburehe ibiganza niyemera gupfukama ndamusengera niyemera gupfukama natabyemera ndagenda wowe si ego ntago bishoboka ntago wemera imana nge si ibintu bishoboka ntago wemera imana pfukame kubera umuntu nzapfukamira imana n'ubundi noneho akuramburehe ikintu wasenze ko nakumva ntago nanjye nagusengera uhagaze ubwo turabireka ntago namusengera uhagaze ntago nafukamaze imana ntago iri mu byumba bishoboka arapfukama amusengera ace bugufi ubusobanuro umuntu aciye bugufi nurabana ndi hejuru cyane araca bugufi musengere tugende n'udasengubire uwo mwuka w'ubutinganyi twavuze byibuze ushobora kugera ku ihere bugufi akegera imana wa mukaho wasenze kuri umundi bwa mbere baje gusenga duhagaze senga ubwa mbere nahamagaraga ibyo biragusha ariko n'ubu wamuramburaho ikiganza bigakunda ntabwo bishoboka ahagaze n'ibishoboka ntabwo murusengere se basenga abantu bahagaze ukama gusengere cyane hose nagiye nsenya ntabwo bigeze bambwira ngo mpfukame mpfukame ngo usenge ntabwo ntabwo mpfukame n'umuntu uyu urabupfukamiye imana kareka ndasenge n'ibindi inuze byose biragenda kimwe isengesho riragenda rigireyo ntabwo ari isengesho ryanjye ndirekura ari hamwe oke sawa bikore ku byumba singusengera nsumba rero mpagaze hejuru mpfukame ngo usengere ngende umukozi imana afite amavuta y'imana hawe ntabwo nemererwa gusengera n'umuntu ahagaze njye amagaze hejuru aha na pasiteri yansengera amagaze ntabwo biwo pasiteri wawe rero simbizi ese wapfukamye ukagusengera ariko byasenze bikagira nzira niwe uri bupfukamye kandi upfukamira imana umutima ube wumva ko upfukamiye imana upfukamira imana ngo usengere wasenze bikaragira nagize ngo uravuze ngo wasenze cyangwa ukabyiyore n'ukuri gusengera byo bibaye impaka unufata umwanzuro ukumva uri bupfukame nkagusengera ko ni inyungu zawe urugiye ntabyihorera bireke ndahomba umutima n'imanzi ko navuye mu rugo nasenze ibindi byaje kuzanya n'ibiki uraguma ni umwuka wise mu bingo w'ubutinganyi kandi warugiye kukuvamo ibyo biramureba kandi yaragiye kuguhindurira ubuzima agiye kunyubakira etaje se mu mujyi wa Kigali imana irayubaka utuma uba umuntu w'umugabo nyine nicyo kintu cyareye kuja n'itaje imva nasi nk'icyenda byihoreje yiga abantu muri kumureba do afite ubundi afite ubwanwa pe arabugira ariko urabona ko ahora yabwogoshe buri gihe ntabwo akeneye imana se ko yabumuhaye akaba yaragize
yarabwanze ameze nkawe neza neza eh ariko nge ndabutegereje kandi ndabwe nibuza nzanabwishimira gusa mu mutima ndabizi ko mwese muri abantu babagabo mwavuze nawe arimo arabwe ukamukomeretsa ndu mugabo ariko naki n'igitsina ni ikigabo kuko impamvu nari kubura na Jean Mafutiye nuko abize kise birakureba mu mugabo ye ntabwo nzakwita umugore aho tuzahurira hose ikoze gatoya muri bibiliya kubya Sodoma na Gomora uduheho akantu gato cyane uyu yumve ingaruka abifitemo bino bintu nabikomeza Sodoma na Gomora bazize amafuti menshi harimo naye amafuti urimo gukora ibutinganye urimo gukora icyaha Imana izira urunuka urimo gukora icyaha kitaba kuri wowe wenyine kitaba umuvumo kuri wowe nyine ahubwo cyaba n'umuvumo ku gihugu cyose ariko se umuntu umwe abuza bisi kugenda yego ariko iyo ntago ari bisi ntago ari bisi nanye nakubazaga ariko urambwiye ko ntago yabuze umugenzi umwe kugenda ndakubwiye ngewe usana amateka amano y'ibiriya kubera cyaha Imana izira urunuka Imana izira ukibutinganye babarira kwa n'umutwe utangiye kundi ariko bavuga ko ngo n'ubusambanye nabwo no gusambana n'umuntu n'umundi mudahuje igitsina cyaha ibyaha byose birangana byemewe n'ibi tuvuge ko tuvuge ko utarasambana ariko iki ni kibi ntabyo ndakora we ntarasambana uracyari manze se cyane dore bibirangije nayigeze ngo umukoze dari niyo oya ngiye bibiliya isi bible itereke hasi irenge irenge riki se ndenga bibiliya ndenga ijambo ry'Imana nimba ukiri manze nge ndenga bibiliya yabikora nimba utarabikora nereke ibyase dore bibirangiye niyo temwe ya mbere oya niyo temwe ya mbere naye ndabajije ngiye kwaza ibintu bibiri icyambere ntereka hasi ya bibiliya yanjye nte nyirenga nte oya jabaho ijambo ry'Imana wena kubwiye ngo nturasamba nturasamba ntabyo nzakora uracyari imanzi bibiliya kuki ndenga bibiliya nimba ukiri imanzi dore bibirangiye nete mwe ya mbere ngire nte ndeta nemera ko ngire nte nyine ndeta nemera mfukame niyo yanyikoresha iki uretse icyo ashaka kugonesha bibiliya wumve mupagano urimo aho mu bigendana ngo ngo biranyikoresha iki umutima wumva ah biranyikoresha iki wirambika singu yenge nayo narenga niyo nabanziko arirenge nimba utarabikora aho kugira ngo ni aho kujya ndenga bibiliya ndemera nitwe umusambanye wewe ko ndenga aho kujya ndenga bibiliya y'Imana ntibishoboka uretse kwirenga bitwaye nayo cyane mbari baho mugisha cyo nabanzaga ni yo temwe ya mbere icya mbere nta musambanye sindi we icya kabiri sinza urabukora icya gatatu sinde nze bibiri ariko se wabyibera wadutocaka uko utazi bibera mu byuma twarasambanye arabizi ubwo urabya kuko we yavuze ati nuyirenga narenga ndahita nanapfuka mu nsengero yego nta n'ikintu na kimwe wanzanira niyo wanzanira inde wapfuye ukamutereka hariya ntabirya narenga urasa kwirenga bitwaye iki ntabwo ijambo ry'Imana risunda isuzugura muri kuri urwego rwo kurenga ibintu iyo itambutse bitwaye iki kurenga bibiri ubundi gusa njye sinayirenga iri ni ijambo ry'Imana nkunda cyane urumva iri jambo ry'Imana nkunda nanubaha kuyifata nkayitesha agaciro muri ubwo buryo bibiri impamvu narimbikoze kuri ngo nukagerageza uwiteka Imana yawe ngerageje Imana yanjye gute ndenga bibiliya kugira ngo nkwemeze twitwa umusambanye nyine byo nkoze umusambanye rero nta kibazo uko umutima wanjye nkuze okay kugusengera ubwo nibwo dusoreza aho arasenga nde asengere nde yasenze ku giti kiwe yasenze ku giti kiwe nasenge ku giti kiwe kuko nyine ntabwo bindi roba senga dusoze unasengera yige ngiye gusengera abadukurikiye singiye gusengera igatapfuka ninde ntago nshobora gupfukama niyo wanyica nange ntari ariko ubura buhombye umugisha yo uzu umugisha afite arawufite singuyo iyi niwo mugisha urukunda rero uyu ni umwako aha kacece ubu ntabwo uri bupfuka amenga kurambere ikiganza dusoza ikiganza inde reka nsengere abadukurikiye oya ntabwo nsengere umuntu uhagaze oya kuki n'abatinganye abadukurikiye n'abantu basengera neza isengesho nsanzwe masengera niyo twabureye mu butayu nubizi nujya isengesho ngiye gusenga nkuko dusanzwe nsengera abantu ntabwo uyu rero kuki ubonye ko binaniranye ukaza kumembiraho ngo nge nanjye simbikora adapfukame nanjye simfukama nagapfukama nanjye sinsengera nanjye simfukama urabizi kandi abantu bose dukorana oya wowe ntusengere umuntu udapfukama si bishoboka nawe ntupfukama ntabwo mpfukama none se wapfukamye kubera iki habaye mu iyi mpamvu kandi ubwo byo ntubimbaze impamvu ariko ni ukubaha imana ugaca bugufi
ko nubundi musenge basenga baze bahagaze gupfuka matubyihore nasinzi nahumiriza yitare bas acare ku humiriza nanagira gucya rwose aho ngaho nkagira n'icyo ni maonesho aricara musengere nti ko nge nago nsengere umuntu use gutya ntago bishoboka okay barabaza ni ntebe nyicare no byo amasengesho yawe ibyo byo rwose turumvikana ariko byo kubwira ngo nagusengera uhagaze uguricara unatsinzira rwose ibyo ashaka ndabimukorera kugira ngo umutima wabishime urapfukama simpfukama urapfukama simpfukama ni nka wa muvandimwe ngo sinsubiramo okay ubwo noneho nsengere ndabyanze byihorere okay ngo se dorukuntu yiga abameze riko pastor ubwo twatangira rero data nyiringaba imana imana ikomeye imana ivuga bikaba kandi wategeka bigakomera uwiteka imana nyiringabo uwiteka imana rubasha uwiteka imana ivuguruza imigambi y'incakura uwiteka imana ivuga yego ntihagire uvuga oya mburijemo imigambi mibi y'abadayimoni iri kuzenguruka kuri iyi ntama yawe imbaraga z'abadayimoni zose nzitesheje agaciro mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga n'ububasha reka unyemerere uburizemo iyi myuka reka unyemerere uteshe agaciro izi mbaraga mu izina rya Yesu Kristo umuriro wawe umutwike kandi umukongore faya mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga n'ububasha munesheje agaciro uyu mwuka mubi wa dayimoni uzenguruka mu buzima bwe ugendagenda mu bye ukorera mu bye byose kugira ngo mutumuke mutumuka dayimoni tumuka vamo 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 gende vamo hunge reka iyi ntama yawe nyiringabo imana uyihe umugisha reka umwereke nyiringabo imana kandi umuhumura amaso arebe ko inzira ari matariyo mu izina rya Yesu Kristo lelevo kito pifodo tai enesans dezevoma urakoze kugiye kubikora urakoze kugiye kumubohora mu izina rya Yesu Kristo amen akomeza gukiranukira imana nje imana ivuganye nanjye itiki rero ono wahaguruka imana ikubwiye gute wishimye ntago ni ngiye kwishima imana ngivuganye nawe urahotse ukaba muvandu ukaba umuntu muzima nibona kwishima rwose narabikubwira imana ivuganye nanjye irambwira ngo ngubwire ngo yegere kuko nabonaga umwuka w'urupfu ku buzima bwawe ngaho ntabivuga urarimbutse kandi nicyo gusa ndasoje mbikubwiriye hano ibohore usenge ukizwe bitabaye ibyo bayi kandi abari badukurikiye imana ibahe umugisha message nyitangiye hano mubireba bagusengera gutana sinziriye ngo ugiye gupfa inde uzinjira babwiye ko ngiye gupfa ariko iyi ni imana ngo ubivuze bimubwiye ubunona sorry rero mwihorere uri kurwana n'iki sari mu byemere se atagiye kurwara indwara igiye kumujyana mu bitaro akaremba nyamara mushaka kizwe ibindi bimbi kubwiriye hano doni izina ry'Imana ibimbi mubwiriye hano ndagiye karakano ko kurenga bibiliya nakoreka dusoreza ige we karakano ko kurenga bibiliya ubuzanye buriya none none sibyo ha muntu ngo utarasamba nubaho wewe abahuwo ni ngere rero sawa rero cyari manzi manzi aje ndacyari isuki okay oya nawe waburi imanzi ubwo icyo gihe none sindi isugi oya waburi imanzi kuko imanzi ni umugabo isugi ni umugore kandi urumwe none sindi umukobwa ya dusoza bari badukurikiye utu message mwabaha cyane cyane kuri ige ntago hinduye imitekerereze ubuntu ugiye ku muntu umugabo ariko ibyo ni ibiki ibyo ni ibiki cyari wa wundi eh koko mana ninde ninde akubwese ko nyine nahindura